Nago nariye kuko ngo nago nishyuye. Byakiriye nabi. Tusaba ko twagaburirwa mu gihe ababyeyi batarabona amafaranga yo kwishyura ibyo kurya. Aya ni amajwi y'abana buje agahinda biga muri groupe scolaire Gataramo mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo, nyuma y'uko bamaze igihe kingana n'iminsi ibiri bamwe bajya guhabwa ifunguro rya saa sita, abandi bagasigara bimyiza imoso, nyuma bagasubira mu ishuri, abandi bagafatwa n'umusinziro bitewe n'ikibazo cy'inzara. Ibyatumye kuri uyu munsi bakora igisa n'imyigaragambyo, bamwe banga gusubira mu ishuri ngo kubera yuko kwiga utariye ari ikibazo cy'ingutu. Nariye kuko ngo nago nishyuye. Byakiriye nabi. Tusaba ko twagaburirwa mu gihe ababyeyi batarabona amafaranga yo kwishyura ibyo kurya. Turasaba yuko batuvuganira mu gihe ababyeyi batarabona ayo mafaranga. Ababyeyi bagomba gutanga angahe? Amafaranga ni 19,000. Babibangamiye cyane kubwo ntabwo bakiga batari. Rero turabasaba ko bazaza babagaburira bakabaha ibyo kurya bakamera nk'abandi bakiga. Kandi utariye ntabwo wafata. Ibyo kuba bamwe mu banyeshuri bamaze igihe kingana n'iminsi ibiri batarya ntabwo bihakanwa n'ubuyobozi bw'iki kigo, nk'uko bishimangirwa na Nakure Marie Georgette, umuyobozi w'iki kigo cy'amashuri cy'Agataramo, aho ashimangira ko abiga muri primeri bose babashije kurya, ariko abiga mu cyiciro cya segonderi bamwe muri bo bakaba batariye, ngo ariko nanone bakaba barakomwe mu nkokora no kuba rwiyemezamirimo wabagemuriraga ibyo guteka yararuciye akarumira bitewe n'uko ngo uruhare rwa leta cyangwa se ibizwi nka school feeding kuva hatangizwa ikigembwe cya kabiri cy'umwaka w'amashuri 2023 nta nayo kugura igitunguru leta yari yabaha. Mu by'ukuri twari tumaze iminsi tugaburira abanyeshuri bose b'ishuri, ariko kubera ibibazo by'amafaranga ya school feeding atarabashije kuboneka, rero nk'uko na amafaranga y'igihembwe cya kabiri gatatu agihembwe cya gatatu ntabwo turayabona. N'ababyeyi kandi ayo bishyura school feeding ntabwo imisanzu batanga bagomba gutanga bayitanga uko bikwiye. Ubwo rero mu by'ukuri ubushobozi bwageze aho burashira, hanyuma rwiyemezamirimo kubera ko yavugaga ko nta mafaranga asigaranye yo kugira ngo atugemurire arahagarara. Biba ngombwa rero ko ubu dusigaye tugaburira abana bo muri primeri bose turabagaburira, na segonderi twabagaburiraga, ariko guhera ejo ku itariki ya 7 zo ku kwezi kwa gatatu niho twatangiye kunanirwa kubagaburira bo muri segonderi. Biraza koroha kuba umwana yajya mu ishuri akabasha kwiga yabwiriwe. Mu by'ukuri nta myigaragambyo bakoze, ariko kwiga umwana atariye biragoye. Twasabaga ko nibura amafaranga y'uruhare rwa leta yaboneka tukabasha kwishyura imyenda turimo kugira ngo rwiyemezamirimo abone uko yongera kutugemurira, ndetse tugasaba n'ababyeyi ko imisanzu basabwa bayishyura kugira ngo tubone uko tugaburira abana. Iki kibazo cyatumye tuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo wungirije Bwana Mudaheranwa Regis, ashimangira ko bagiye gukurikirana iby'iki kibazo. Ubwo rero niba hari abo babujije kurya byaba ari ikosa, ubwo turaza kubireba na byo ubwo umuntu abikemura, ariko ntekereza ko batakabaye bahagarika abantu ngo be kurya. Icyo bakavuze wenda bakavuze ngo nta byo kurya bihari, ariko ntabwo bavuga ngo bamwe barya abandi bareke kurya. Amafaranga adahari rero ntabwo bahaba umwe ngo abandi babareke ibyo nivangura, ahubwo babireka bose, kandi ntekereza yuko bitakabaye. Hanyuma icyo wambajije cy'uko amafaranga ya school feeding ataraza, na verifiya kuko yagombaga kwagira iki cyumweru. So ibyo nabyo naza kuverifiya nkareba, ariko namwe mwana baza wenda n'inzego zo muri education zibishinzwe. Ntago ari iki kigo cya GS Agataramo mu murenge wa Gatsata hari kino kibazo cyo kuba abanyeshuri barimo kwicwa n'inzara, kuko n'ibindi bigo by'amashuri bibarirwa mu mujyi wa Kigali bashimangira ko za muvero bagiye kuzimanika,
abana bakarira ya rukamba bitewe nuko ngo uruhare rwa guverinoma rwo gutanga amafaranga azwi nka school feeding yatanzwe mu ntara zitandukanye ariko ngo umujyi wa Kigali kugeza na uyu munsi wa none bakaba barakamye iburyo ayibumoso bakayabura ari nacyo ubuyobozi bwa GS Gataramo bwashingiye bavuga ko nabatanze amafaranga mu cyumweru gitaha nta ushobora kuzagaburirwa ngo kuko ibyo kurya bizaba byamaze gushira burundu mu by'ukuri hatagize igikorwa ntago cyumweru gitaha ntago twabasha no kugaburira abo twabashije kugaburira BTN TV mu murenge wa Gatsato mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi aba na abaturage batuye mu karere ka Rulindo mu murenge wa Bushoki mu ntara y'Amajyaruguru bavuga ko babangamiwe bikomeye no kuba na modoka igera muri iyi santere ya Tumba mu gihe bashaka kuzamura ibicuruzwa babacuruje cyangwa se indi mizigo yabo bayikura ahazwi nka Mukoto ku muhanda munini werekeza i Musanze babizamura bayigeza muri iyi santere batuyemo ya Tumba ngo bityo bakabona bikomeje kubadindiza mu iterambere nyamara bafite umuhanda mwiza wa kaburimbo ariko kuba na modoka yagira itwara abagenzi mu buryo bwa rusange bakavuga ko ari kimwe mu bikomeye je kuba koma mu nkokoro oya sinavuga ko byoroshye kubera ko urabona nyine bisaba gutega moto kandi ari mu rugendo urumva babaye habonetse imodoka byaje kufasha bikatworohereza mu gukora urugendo nyine tugera ikibazo urumva nyine yabigoranye wenda ushobora kuba ufite nk'umuzigo munini ufite umuzigo munini wicaye no kuri moto urumva ni ibintu bigoranye ariko babaye hari imodoka yakoroha cyane umuzigo ukaba uzi ko uri ahantu habitse hizewe naho ukaza nyine nta kibazo ufite kuva Mukoto ugera hano ni icyatanu kuri moto ba rero nta mafaranga menshi ugerageze n'ay'imodoka yagica mwiza yego harimo umuhanda mwiza yangiza ibintu byinshi nyine urabona nko kuva hasi firamuka tugera ahangaha umuntu amafaranga menshi akaba yatanga amafaranga makeya kuko urebye amafaranga umuntu atanga kandi ku muhanda mwiza dufite ubona ari ikibazo nyine kitubangamiye cyane kandi kibangamiye n'iterambere ryo muri aka gace umuntu kuva hari hasi mu kutagera ahangaha ategesha amafaranga icyatanu ndetse ashobora no kwiyongera bitewe n'imizigo ufite runaka ku ruhande ugasanga nyine bibangamiye nk'umuntu nyine kuri aya mafaranga nyine runaka abatanze kandi akaba yatanga wenda amafaranga ari munsi yayo mu gihe imodoka yaba ihari nyine yadufasha kwagera ahangaha iryo terambere nyine ryaboneka kuko nta n'ibintu byazamura iterambere bihari aba baturage kandi bakomeza bifuza ko bitewe n'ishuri rya IPRC Tumba riri muri aka gace ngo bagakwiye guhabwa imodoka itwara abagenzi mu buryo bwa rusange kugira ngo nabo ingendo zibe zaborohera babashe kuba bakwiteza imbere mu buryo bworoshye nk'abaturage batuye muri kano gace twifuzaga ko leta cyangwa se n'abandi bafatanya ibikorwa runaka badufasha nko kuba muri uno muhanda hashyirwamo nk'imodoka byibuze niyo yarimwe cyangwa se byabantu byiza narenzeho kuko kano gace karimo abantu benshi kandi bagenderanira na kaminuza ya IPRC Tumba numva ko byakoroshya ibintu byinshi bitandukanye kubava mu koto baza hano cyangwa se bava hano bajya mu tundi duce iyo rinyi ikabasha kuboneka Mutaganda Theophile ni umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere ka Rulindo avuga ko iby'iki kibazo kuko bakizi ariko uko ubushobozi buzakomeza kugenda bwiyongera iki kibazo bazakigaho murakoze ngira ngo uko ureba kano gace aturi na gace kagendwa kubera ko umuhanda wa kaburimbo urahagera ndetse nimanutse no hepfo hari umuhanda Kigali Musanze iyo mihanda yose rero ni imihanda igenda ifasha ariko nk'uko ubivuze ibikorwa remezo uko ubushobozi bugenda buboneka bigenda bikorwa ya mihanda yindi gusa nk'uko bigaragara umusaruro abaturage babejeje kugeza ku isoko birashoboka kubera ko imihanda ya ngombwa ubu ngubu bihari nubwo
icyifuzo ari uko tugomeza kongera kuyongera. Abaturage kandi bavuga ko kuva muri uyu muhanda munini uzamuka ugera muri iyi santere ya Tumba bibasaba amafaranga atari munsi y'igihumbi 500 ngo waba ufite umuzigo utwaye bwo. Akenshi baranayicumbikisha ngo kuko kubona uko ugera muri aka gace ufite n'umuzigo ngo ari ibintu yabitoroshye habe na gato. Ngo kandi kindi abanyeshuri biga kuri IPRC Tumba nabo kugira ngo bahagere bibabera imbogamizi zikomeye ariho bahera basaba imodoka itwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Ngende Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda.